Amakuru se, sister? Ugiye kugitanga hese noneho ra? Ndimo kwitembera bisanzwe muri karitsiye nyine. Kwitembera bisanzwe muri karitsiye koko? Ubwo ari wowe ugiye kundebera musaza wanjye? Oya, ntabwo uyu munsi nta gahunda dufitanye. Nta gahunda mufitanye? Ntabwo umukunda? Ndamukunda, byose nabiguhisha pe, ndamukunda na cyane. Yewe, urasekeje cyane ngo uramukunda. We ntuzi icyuki mami yamushakiye mana, ubu uri aho wasamye, ntuzi ibijya mbere, nta nubwo uzi igihugu kirwana n'ikindi. Icyuki? Ubwo se sinjye? Mwehehe, wowe bigeze bakubwira ingagi urazizi? Wari urahari? Indaho nta kibazo. None se sha, kuba abandi basore mbabona mu muganda, kuko ntajya nkubonamo, bimeze biti? Reka nanjye ndashaka kuba mudugudu. None nimba ushaka kuba mudugudu, no gusiba umuganda bihurira he? Ayo mudugudu, njye reka nkubwire. Icyombo basigaye bankubita, icyombo kirimo isombe mu rugo. Rero sinzi umuganda, sinzi ko nkeweta wera, ntabwo bibaho. Umva rero sha nkubwire, tuve muri comedy. Umuntu utagendera kuri gahunda za leta, umuturage utazigenderaho, iki gihugu ntabwo kimukeneye. Kandi wibuke ko urubyiruko arizo mbaraga z'igihugu zubaka kandi vuba. None ayo maboko yawe nukomeza kwicaza hano, uzakora iki? Nizere ko umuganda mba ndi kuwukorera hano. Umva, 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 reka nta bintu byinshi byo kuganira nawe nari mfite hano se, ahubwo ndashaka ka gakobwa gatoya ka hano. Ese wowe wakomeje kumbwira ku by'umuganda, kandi urabona mba ndi kumesera bosi ikariso, uri kumva? Kandi ni umuganda mba ngomba gukora, nawe urabizi. Ntacyo bitwaye, Iyo ntacyo bitwaye. Mumese ipantaro akajya ku kazi, aba agiye kudushakira ibyo kurya. Mbese nzabyihorere? So rero ntabwo nshaka mabuja, ntabwo nshaka na bosi wawe, ahubwo ndashaka wa mukobwa hano mutoya. Wa mukobwa hano mutoya? Hari ibyo ndimo ndaza kubabwira. Rero nawe ari mu bantu bakenewe, niyo mpamvu mbikubwiye. Ese ubu nsa nk'ingagi? Nibura n'ingagi ifite agaciro, nari nguha agaciro nako. Reka nkwe Sindi gusa. Wikireba kuko nturi mwiza n'ubundi. Cya gihe nari mbonye ndi mwiza. Reka nkwereke. None ko niba ntari Icyuki mwiza, Jackie irasa akaba yarankundiye. Ntabwo Jagisa agukunda rero. Arankunda. Ntabwo agukunda. N'ejo bundi twari turi kumwe yarabimwe. Niyo wateka ibuye rigashya, ntabwo agukunda. Igihamya ni ikihe cyatuma menya ko atankunda se? Igihamya nyikwereke ko Kinyereke, nyereke icyatuma menya ko Si ufite atankunda. amaso areba neza? Yego. Okay, akanure cyane. Wenda kuyakora. Wayabonye? Reba n'indi, reba n'indi nyine, reba n'indi. Si uvuga ko agukunda? Reba n'indi. Nese uyu? N'umubizu barabuhanye. Uwo ninde se? Nkenke. Ariko ni mushiki we. Buriya uri mu mandazi, nuza wikiriza mani. Reka nkwereke ukuri mu maso yawe. Narakubwiye ati: "Wa mukobwa we, umusaza wanjye ntabwo agukunda, nta nubwo azigera agukunda." Ugira umusazi ngo nayanjye. Shamute basi, ndabizi uranyanga, ariko mbwiza ukuri. Mwize ukuri. Baza ngo kuwa gatanu hari iki, bazaza gufata irembo. Oya. Tuzajya gufata y'irembo yewe. Oya. Wikisaza, kuko uyu mukobwa avuye muri Amerika ejo bundi. Nese uzaca kuvuga ko uyu nguyu ari chéri wa Jackson? Ni chéri we. Nese yarambeshyaga? Yaba hari se cyangwa? Kamuhamagare nyumve nyine. Ntacyo. Karine, kanze murebe, ariko kamanze murebe, hanyuma agiye tureta kanze mukuzanire. Nta kibazo, nta kibazo, nta kibazo. Abakobwa nkamwe mwabuze abakunzi, mwirirwa mwihambira ku bantu. Ntabwo gukunda Jackson, niyo wagira ute. Sha, ibi nari mbizi n'ubundi, nari mbyiteguye ko uzandwanya mpaka. Sha, nari mbizi, ubu ngubu wasanga ari nawe wanabigiyemo ugatuma ajya gushaka Ariko undi mbijyamo mukobwa. mbijyamo iki? Nari N'ubundi mbizi oya. n'umutima Tuvugishe wawe. ukuri, tuvugishe ukuri. Iyo wirebye ubona uri mwiza? Mbese ntabwo yankundaga? Utekereza se ko yagukundaga? Ubwo nyine. Nta rukundo yari agufitiye rero, yaraguferaga nk'uko abandi. Wikiriza aho ngaho, dore ukuri, dore ukuri. Hari n'indi nari natinye no kukwereka. Basi wigira ndunyereka, yihorere. Reba niyo bari mu buriri, Imana, reba niyo bari mu buriri mbere yo kuvuga gutya. Yihorere, ngiye nshaka kuvugana na Jackson aka kanya. Uramubona? Tuza we, genda gake. Sinakubwiye ngo ndakwiyemye kuri musaza wanjye? Ndabizi mute, ndabizi, ibi byose ni wowe wabigizemo uruhare. Kanjye kumureba. Tuza muko, umva. None Genda ko muza gake. kumureba, Genda tukumbuza. gake. Reka njye kumureba. Genda gake, hariya ntabwo ari muri toilette winjira uko ushaka. Mu rugo se ni muri toilette? Amakuru se? None se ko utagiye gufata irangamuntu, ntabwo wamenye ko zasohotse? Ese zarasohotse? Ya, zarasohotse, bampamagaye ku mugoroba bambwira yuko zaje. Ubwo rero nari nyuze hano ngira ngo mbikubwire, nawe ku wa mbere ube wabasha kujya kuzana irangamuntu yawe. Imodoka. Ni iki sha? Gutaha ntabwo waje no gutereta. Ah, ndabona mumaje no Muri kugira ibibazo inkumi vuba nziza. ugende nawe, umukobwa wawe wa bose wowe. Bagira bazankubite ngo nasigaye musambanya, mbabarira mbabarira. Uyu mukozi wanyu ukagira amagambo, mwuka byara. Uko niko tumutunze. Ko niko mumutunze. So nawe rero umaze gukura, iyo umuntu yabonye irangamuntu aba yakuze, ni ukujya witonda cyane. Abasore b'iyi turabazi aha da. Kanigendere, bye nawe sha. Ariko ndabashaka mu muganda mwembi, wewe n'uyu mukobwa, mwese ndabashaka mu muganda. Sawa sawa. Tuzaza aka kagashinzwe Nyine kubera icyo ndagiye, reka utumva. nigendere. Nkeneye kuvugana nawe. Umva nkwiyame kuri musaza wanjye wakantuza we n'urutwe rubi. Iyo buriya iyo duhuye mba ngira ngo twiganirire n'ubundi, nubwo nari mvuye guha, ariko mabuja zanjye sigaye ngo ngenda nitindishwa mu nzira. Ndabona akayobe ariko kabaye akayobe sha. Ntagira ngo Wanze mabuja usigaye urusombe ibiryo. Asigaye ankubitaho niruba niruba rurasombe ubundi yarankubise. Urabona ni bounce nsigaye mfite irabe no bounce, siko nahita nkutera igipfunsi noneho kujya utereta wa mukobwa w'iwacu nahita nkwica none. Akatsindwa ntukazigeresha. Nyine. Habura umuntu uba urimo urigeranya nawe. Mbwira njye ku kirema mabuja. Nshaka kubaza. Sibyo? Uwamubona Karine abona amaze iminsi agenda nkwepa kwepa nkwepa kwepa nkwepa kwepa nkwepa. Ikintu nshaka ko nkubona, nshaka uzamure patrouille undebere niba hari agahungu kajya kaza hariya iwacu. Ukojeje kuyenda gusura hari igisore nsigaye mbona nimba nzagica amabya wowe nkubita uduceri nkwereke noneho, cyane ko na mabuja ajya abimfashamo n'inkazi aragukubita umwoyo ukakureba. Mabuja we ntabaho, uri kumva no kugukubita gukubita yipfukamiye, agukubita azamura mu bicu uzamura. Ubwo wowe mbwira turebe ukuntu nkubita uduceri duke cyane, amake ni 10,000, sibyo? Nahita nkukorera umuzigo. Ugira amagambo, uraturagurika nk'injugu mwenyenyenyenyenyenyenye. Ibyo bigambo byose uvuga ubajije iby'umuhungu urangije ngo nabyaye ibiki, ibyo nawe mbikora. Be. Ese ubaye iki? Peace. Amakuru? Meza. Ni meza. Uraza unyiterekesha ayo maboko ushaka kunyobereshwa, urampobera nkande. Ese gusuhuza ni ikibazo? Ese se dukundana? Mbere yuko uvuye guhoberana na izi zo, nanjye urashaka kuza uhita umobera unsiga imyanda yose. Izi zo se twahoberanye gute? Izi zo ni inshuti yanjye, turigana gusa. Izi zo murigana. Yego. Hanyuma se amakuru ndi kujyana numva ko izi zo ahangaha, izi zo ku ishuri ni izi zo mu muhanda ugiye ku isoko ni izi zo, izi zo ni musaza wawe, izi zo kutigeze umumbwira ni muntu ki? Okay. Izi zo turigana, sibyo? Aza mu rugo nyine aje kunsura biraho bisanzwe. Njye n'izi zo nta kintu dupanga pe. Sibyo ko nyine twigana abaje kunsura. Ese ni Mva rero ikibazo? nkubwire, sibyo? Njye ntago nemerewe gukundana n'umuntu w'inshinzi nkawe uhora ugenda ujya kunshakiraho ubundi buntu. Njye ntabwo nkuhagije. Ubwo uri kumpa akazi ngaho sinawunyumvira none. Nuza nyine gabanya amagambo. Si biki gihe mwabaye bute neze nimba utarita umukobwa wo kwa mabuja akakubwira ngo nkufite 10,000 ngende nkurongo nkugirire nkutekenikire umukobwa ndakubwira ngo ibiki n'ibiki we gira akora umuzigo nkwereke, ariko gira na mabuja agiye kunywata nkubita mani ngo nsigaye ninda mungiraho. Ungane n'amagambo yawe ushaka byasi wowe. Abakozi bo mu rugo twaragowe. Ntarebe nyine wowe mbwira ibyo mbwira, ntarebe njye no gutekera uriya mukobwa wawe nese uzamurongora atari uzamugira atari uza Akusho banyweye super deep. Nyine wowe Haba mbwira. hakurongoye mu kanwa. Iyo magambo yose uyakura he? Ese ubu urumva nzajya gukubita uriya muhungu ntariye uruko andusha ukuboko, reba akabo kano kaboko mfite wajyana umusigati, ubu uri kumva njyewe nzajya kumukubita ntanariye wowe? Mbanye wowe. Ikintu nshaka kunkorera. Shaka buri uko ubonye Karine ari kumwe n'umuhungu. Uzajya umama. Nita nkukorenga vuba vuba aya mayinite hafi aho. Muri amayinite ntabwo uzayambara. Kumba mbona kariya gakobwa kamaze iminsi kanyirengagiza, nshaka guhura nako kakankwepa ibiki n'ibiki. Mbona afite utuntu tw'utugambo muri iyi minsi tutanoze. Wowe ikintu ugiye kumufasha, nabonye kuza iwanyu harimo ibibazo, nyoko ejo bundi dore yarampitanye. Oya. Urampagije. Please, mbabara, njye ntabwo nguhagije. Yego, urampagije. None se ibintu uri kunkora ni ibiki? Ndetse nakoze iki? Icyo wakoze urakizi. Ahubwo mbwira ikikugenza wumve no mu maso, sinshaka no kongera kukubona, wapi kabisa. Okay, ngaho reka nkubwire rero, sibyo? Nabikubwiye, izi zo ni inshuti yanjye turigana gusa, sibyo? Rero ibindi ntabwo mbizi kuko turigana gusa, ni inshuti yanjye, ajya aza mu rugo, sibyo ko nyine bitagenze neza, gusa turi inshuti gusa. Ariko ubwo niba utamushaka nta kibazo, ntabwo tuzongera kuvuga. Oya, ntabwo mushaka na rimwe. Aho twamenyaniye hari undi mukobwa wigeze wumva mu buzima bwanjye nkururana nawe? None se ibintu uri kunkora ni ibiki koko? Okay, ntabwo bizongera basi. Ah, ibyo bintu ntabwo ari byo kabisa, ariko kanizere ko nyine nta kurukuru mufitanye, nizere ko utamukunda kandi abizi ko ngukunda. Ariko yereka nkubwire, uriya mukobwa usa nk'umuntu y'inkoko nko mu izuba rirashe, ubu uriya mukobwa uzamubasha man? Uriya mukobwa uzi abahungu batonda iwacu? Wowe uri kumva hari iki cyangwa ubise amafaranga, nshaka kugicisha hejuru nshaka kugicisha mu muryango, mpita n'ubundi nyongera musubiza inyuma, ariko mabuja yaranyishe. Uri kumva? Ubwo urumva rero nutama amafaranga nta serivisi nzagukorera aho. Ndumva uri kuntesha no kuntesha agaciro. Kumva igihe namutaho ntawe ndi koza icyombo cyo mu rugo. Ahubwo mbwira vuba, mabuja atanyica man. Nawe uri kuntinza hano. Nawe rero gira vuba vuba ngo uruke. Wazagiye kwaka akazi k'ubunyamakuru ko mbona wabasha kuruhuka? Nkawe nganyumvira nabi utangiye mbwira ngo uruke, mabuja atandaza hanze. Wa kintu we, ugira ngo aroroke wowe? Mabuja, wowe uba uri kumbwira ngo naragucungira wa mukobwa. Mbwira ngo uruke pe. Ikintu ngiye kugufasha wowe, nuramuka umpaye amakuru y'abantu baza gutereta Karine, nzakugurira telefone. Urumva hari ubwenge ko buceye. Aho nkubita ubwo buceri aho ngaho nyine, nkubita ubwo buceri nguruke nyine, sibyo? Nkubita ubwo buceri. Uzampa amakuru neza. Nyamba. Ni nko gukoza kuyenda gusura, uri kumva? Ngaho kubita ikibindi giturika, ariko nanjye mvuga ati nanjye rubindi ndameze meze neza. Ese wowe gira vuba vuba. Si supadipe se ubu ngubu wayireba? None hano nari nshaka ibiceri 200. Nyumvira we. Genda ugure agasupadipe, ubwo ngubwo uzajya hari umbwira. Umugabo ibiceri. Genda wowe, ubwo ngubwo uzajya umbwira, sibyo se? Uzabikore neza, wowe nzakugura ibyo nakwemereye. Okay, sawa sawa. None se bimeze bite ko utabona amakuru ya papa ngo bagiye gutaha ariko? Bagiye kuza nyine, agiye kuza ubwo ndeba. Amakuru nk'umuntu Nzanabimubwira n'ibyo wirirwa. Biki se uzambwira? Ubwo ugiye kuzana bya bindi bya mukobwa dukundana? Uriya mukobwa mukundana ni stress, ni stress. Ni stress kuri Ntabwo wowe, ngiye ariko kuri mukunda. njye ndamukunda. Yeye urase umukundira umukobwa nta sura rugira, ubundi ruriya ni urugi. Uriya ni umukobwa kandi ni umukobwa nkunda, nishimira. Ukunda unandwaza n'umutwe, ubundi wabuze umukobwa muzima ukunda? Reka rero nkubwire, sibyo? Twubahane. Uranduta, ndabyemera, ariko ntago njya nkugira mu buzima. Nanjye ihangane winjira mu buzima, sibyo? Ariko umuntu nawe akajya ababwiza ukuri ngo mushake kumuta hirya, kubera iki se? Burya uriya mukobwa ntabwo umukunda. Ariko ubundi uru rugo muba munshaka iki? Uraza ukambwira umukobwa si umukunda, mama ngo namukunda, mwese nimumukunda. Ntabwo tumukunda. Aho ngaho nta kibazo, icyemezo cyanjye njye naragifashe, sibyo? Ese ko numva uri kwinyama na papa, uzamwiyama se? Umva na Araje. Reka rero nkubwire, naza nzamusobanura, kandi ibyo ngibyo ni N'ubundi rwaratunaniye uko rumeze, ururara gusa. Ese ntaburaye urabona ashoje ku buryo nta n'ikintu ubonamo? Dore mabuja agiye kungura agatsima, ubu ugiye guhita nkazana nako agatsima. Niyo mpamvu wabaye ariko ngereka turi abasore, sibyo? Dukora akazi ko mu rugo, sibyo? Urabizi tugomba wagira igihe wigendaga, urabizi tuba tugomba kugirana n'inama. Buriya niyo nk'iyo nkukiniye deal, ukagenda ukanteza ingegera, ukanteza inkende man, imbeba man. Igihe deal se kandi igihe twakinnye nta bantu wigeze unteza cyangwa uri kurota. Murabona ndi igishushungwe, ingegera yirirwa izerera. Noneho ukuntu umeze neza. Amane winankora winsiga amabyi man, uri kumbaza iki wowe? Urabizi twaje dukora akazi ko mu rugo man, uri kumva mwatangiye kubyimba agatuza, utangiye kumva ubyimbye man, utangiye. Byagenze se gute kandi none? Nzaze nkuteze mabuja man, ko wiba n'umuceri wo kaza kungurisha. None se kubera icyo ugera ukanserereza ku mukobwa bene kariya kageni man? Ngo nta pantaro ngira, ngo nyamfashe ineza, ngo nanga guseka kugira nta. Oya, ahubwo wowe akweka ese uri umugabo? Uri umugabo? Ahubwo noneho nanjye reka mpite mbigaruka. Uri umugabo? Abakozi bo mu iki gihe, abakozi b'iki gihe, nuko kimusigaye mubyimbye man. Ubu ubusozi bwa hariya birirwa babunza bumeneka, burimo buri kudumamo amasazi hejuru, urabyimbye wombeke yuko urenze. Ako bakozi b'iki gihe mwabaye, waturutse Cyangugu guhiga umuceri naho wo kurya, uri kwiga ubundi uri kumbaza man cyanda wowe. Reka nkugaruke. Kuri kuvuga gutyo, uriya muceri wawe ubu ko wamubwiye ko uzana umuceri wawe ukamuha amafaranga, kubera icyo wagiye kunyuranya nawe kandi uvuga ko ari umuceri wawe? Umuntu w'umugabo agira ubugambo bumeze gutyo? Bakuntumye wa mugabo we wa, nimba ari n'umugore, nimba ari n'agatinde gatari, bakuntumye cyangwa? Bakuntumye. Se mwana, njyewe ubundi mbabarira, njyewe umva nkubwire bro, umva nkubwire, twubahane. Ukora akazi ko mu rugo, nanjye nkora akandi. Umbabarire, ibintu byo kwirirwa umenyera kumanya ko ibintu wambabariye, wanze kwide, wanze kuye, wanze ukikwe wa mugabo. Ayo mahane ufite yose, noneho reka amazina na Ngo mbwira ngamahane. Noneho ugiye mfite ikene nakajya ufite mu Ariko uri kubwira nyoko, uri kubwira so, uri kubwira Umuntu uri guhora mu gapira kamwe ibigamo n'iki? Reka twubahane. Rari ku rutwe rarugenda wanitse inda hariya ngo no kugura agatsima. Ngaho ubunganya kubungira igahini mbese agenda uzapana urwo runwa rwawe. Reba, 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 reba. Kandi yambaye agapira gashyashya, uri kuza wivugisha wowe uzahora muri ibyo ngibyo kugira ngo barakibazo nawe. Ezi. Kugute se man? Ah, biracamo se. Ndakubona uba uri kumedita kabisa. Mba ngutegereje nyine ngo dukore geste. None natinze se? Si man, kuba wanyicaje imihanda ukanatinda bemeze. Barira mu man, umuntu aba afite boro nyinshi man, aba agomba gukemura. None se Byakemutse si bya mbere. Oh man, ngewe man ndakubita nkabangura, nta kintu sunyizera. Icyo nkwemerera. Oh man. Twagiye rero, gahunda ni yayindi. Uriteguye cyangwa bya bindi byawe? I'm ready. Man, ndashaka baby ko ababara birenze. Gusa man, umuntu utinyuka no kukumenyera man, burangiye. Abizi umufungo si ikibazo. Rero ni ukubikora neza bya hatari, ugashyiramo n'aka kantu ko kwishimisha nawe reka. Nawe abajama bawe mugakora akazi. Uwo mu baby arakaze se ku buryo narinda kwitabaza abandi bajama Oya, man? Ntago arenze, ariko nyine nshaka ko umubabaza birenze ngewe. Naho kuba wowe wavuga ko arenze, ntago arenze. Reka nkwereke.